Nizere ko muri kubona karitsiye turimo. Iyi ni karitsiye nziza cyane, ni imwe muri karitsiye nziza cyane hano i Rutunga. Rutunga muzi neza iterambere ryayo. Rutunga ni imwe mu mirenge yateye imbere ku rwego rwo hejuru, muzi ko irimo ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Murabona rero aha hantu haratuwe pe! Uyu ukaba ari umuhanda principal. Aha rero muri kubona imbere yacu ni kuri bya bivumu mujya mwumva ngo ni ibimana by'i Rutunga. Murahabona, murahabona. Tugiye kuhabazanira rero ikibanza kirimo inzu gihagaze 5,500,000, hafi ya hantu twaberetse kadasiteri. Muraza kuyibona, abari gukurikirana izi videwo zanjye murasubiza inyuma muyirebe nayo, ni kadasiteri ishaka miliyoni 60. Aha rero tuhabazaniye ikibanza kirimo inzu ariko gishaka 5.5 miliyoni. Ni Kigali pe! Ni Kigali, gifite parcelle ngari, reka tuhabinjize tuhabereke n'iyo nzu irimo. Iyo nzu yo muri kubona ni iyi ngiyi iri imbere yacu ya kamera. Murabona ko iri ku muhanda neza principal. Aha hantu ntihakwiye kugucika, reka tubereke iyo parcelle kuko ni ahantu heza hateretse. Mwibuka ko ari mu miturire, aha ni mu miturire. Iyi ni ya nzu iri muri cya kibanza tumaze kubereka hano ku muhanda. Iyi ni ya nzu irimo, murabona ukuntu iteye. Rero parcelle yaho ni iyi ngiyi, ni parcelle ngari, parcelle ngari, parcelle ngari rwose, kubera tutayiteye, tutari no kubona icyangombwa hafi ngo tubabwire ubuso, biraba ngombwa yuko tuyibereka. Dore ngaha turi kuhagenda, ni aha ngaha, uko hano hakorotiriye hose kugera hariya hepfo, muri kuhabona, ni ahantu heza rwose hateretse, haranera, ni ahantu heza rwose ukwiye kuza gushaka ubutaka hano mu murenge wa Rutunga. Aha rero turi, iyi ni WC igize ibotonnye, murabona iyo nzu ni iyi ngiyi iteretsemo. Mbese ni ahantu hatakabaye hakwiye kugucika nimba ushaka gutura ahantu heza, mu murenge mwiza kandi ku muhanda, binoroshye ku mafaranga makeya. Aha hantu ntihakwiye kugucika. Reka tugushimire rero wowe udukurikira, tukubwira ko imari zo ari akagaruka. Mujye mutubwira ahandi hantu mwaba mushaka kuba mwatura cyangwa se mwumva ko ari inzozi zanyu kuba mwahatura, tuzajya tuhabagerera hano mu karere ka Gasabo. Twe dukorera hano mu karere ka Gasabo, by'umwihariko mu murenge wa Bumbogo, nubwo twaje hano mu wa Rutunga. Murakoze rero, turabashimiye, mugire ibihe byiza.